Tugomba kuyinywa. Buretse, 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 nta shoni, buretse, buretse, buretse. Ese iki gikoma simukoreye ku bintu? Ndashaka imineke yanjye. Ngiye kugushura. Muzehe. Iki? Ndashaka imineke. Iki kandi, iki kandi. Oh, ubushe jye mushariya cyangwa jye mushi ariyo cyangwa none se iyi ni imineke? Waya niko ubwo namenye. Urashize none. Kari myinshi je. Ikishyamba kimaje iki? Ntacyo napfa kukibika. Oh. Yemwe abahano, yemwe! Yemwe! Muri aho? Yemwe, jya muzi. Niko? Iwe muzehe. Muraho Demuji? Komera muzehe. Komera cyane. Oh, umeze neza? Meze neza cyane. Nari mbakumbuye. Komera. Komera. Muzehe. Imineke yanjye iri he? Iki? Imineke yanjye iri. Imineke? Imineke ko ndaje aha? Iki? Iki? Niwe nsanze agashaka imineke yanjye. Ndashaka imineke yanjye. Imineke yanjye ndayikojeho. Muzehe. Ayo ngojeho. Cera hasi, cera hasi. Nijye nde? Phone yanjye iri. Ndabizi. Muzehe. Iki? Windwaza umutwe. Simukoreye ku bintu? Ndashaka imineke yanjye. Ngiye kugushura. Muzehe. Iki? Ndashaka imineke Iki? yanjye. Iki kandi? Iki kandi? Cyangwa iki? Iki? Iki kandi? Iki? Genda kure. Nkugije neza. Ndashaka imineke yanjye. Muzehe. Ntabwo iwacu nta muntu wigeze yiyahuye, iwanyu bariyahuye se? Babarira. Natabushwana nani shaka. Telefone. Mureke masubanire mwa bantu. Iki? Aka gasaza. Yari igihe imbere y'Imana. Ariko se vuga no mu kinyabupfura. Mu kinyabupfura ni umuntu mukuru. Phone yanjye n'imineke arabijyanye. Abijyanye se byari biri hehe? Nje nje kwifatira ibya mu gitondo. Babwiye. Muze ngiye kujya kwireba. Aka gasaza. Ibiki? Bivuge. Masize imineke ngiye None se uyu kwirira. musaza wayimubonye nyamonye ayifata? Kariwe nsanzanga, kariwe Uyu nsanzanga. musaza ni inyangamugayo. Ariko ndebera. Uyu musaza Niwe ni nsanzanga ariko, inyangamugayo. niwe Uyu muntu nsanzanga. w'umusaza yamujya mushyiramo ikinyabupfura pe. Nese, Uyu muntu siwe uhangaye nsanzanga. koko wa musore we, ubu uyu musaza koko ni umuntu wo kwiba? Ega arabijyanye. Abijyanye se wamubonye abitwara, ubu se yabishyize he? None ko nje nkabibura. Oya, washyizemo disipurine nkeya. Erega mwa nanjye ntabwo ngira umutima mubi. Ariko kari agasaza. Oya. Oya, Iyo disipurine ni nkeya nitone pe, mbasobanurire. oya, ntabwo watekereza Phone neza. ndayibuze Uyu n'imineke musaza ngiye ni uwuhe? kwirira. Umusaza Uyu ni inyangamugayo, musaza uyu ni inyangamugayo. Inyangamugayo. Ah, muzehe icyo nshaka ni ibintu byanjye. Ndamuzi. Ndaserera muzehe. Oya. Ni Ashaka ko inyangamugayo. duserera. Ntukarwane Oya. Mumubwire, mumubwire. Ah, muzehe. Muzehe. Wamara ibyanjye ukagenda. Ntabwo Waje gukora yajyanye icyanga. imineke. Rwose umusaza ni Oya, inyangamugayo. rwose ni inyangamugayo nanjye Simuzi ko ari we ndabizi. nawe ukuriye Cyane urubyiruko. Yego. Ugira inama. Oya, mumbabarire muzehe. Iki? Oya rwose. Ese ndamubeshya, ndamubeshya. Genda. Nese hano yaje gukora iki ubundi? Yaje gukora iki? Se urabeshyera. Murambabarire. Ahubwo tumaze icyamuzanye Phone yanjye hano. iri, phone yanjye Oya, iri tumaze icyamuzanye hano ariko ntuwumve ngo uyu musaza Ndashaka ibintu byanjye rero. Iyi? Ndashaka phone. Ntabwo najyanye. Imineke ariko. Niko. Mwitonde. Prince. Mureke twumvikane. None se James Ndakumva. uvuze ko washyize ibintu hano usohotse urabibura. Ndabibuze rega. Bishobora neza ko umusaza ari we wabitwaye. Muzehe, icyo kosa warikora. None ko mbibuze. Njye ni ibi mineke? Kwiba umwana wawe imineke. Imineke. Ntabwo. Koko mwa babyeyi mwe, mwa bantu mwe. Umva musore we, niba utamubonye ari kubifata, ibintu byo guhimbahimba ukagiye gutya ukavangavanga ibintu. Uyu ni umusaza. Hano hari ibishango byinshi byayigurukanye. Ikibazo. Niwe nsanze aha ngaha. Nta n'umunota uciyemo ndaje ndabibuze. Nzabakurikije yabyariye ubusa. Katubikemure. Muze, sorry. Wa musore we. Ni umusaza atari wabitwaye. Utamubonye. Wakoresheje ubwenge neza ugaca bugufi ugashyira mu kuri umusaza ukamuha amahoro. Ese ubu we hari weho wabigenzuye? Imuha amahoro. Ni amahoro, amahoro. Iki Amahoro, nanjye ndayatanga. Nawe ubuze ibintu byawe wavuga. Wavuga. Wavuga ariko. Wavuga ariko. Bafashe igisambo. Ntumufate kuriya. Okay. Cyangwa mureke twongere twumvikane. Ni ukuvuga ngo uyu muhungu ugira urebye nawe ari mukuri. Ndabibuze. Washyize ahantu. Nta kuri afite, ngeje namwibye. Umva muzehe. Mbese muze bigiye. Ndamwibye. Twumvikane bakiranure. Ntakura afite, ntakura afite. Muzehe wenda yakubonye unyuraho gutya, ariko ntabwo nzi ko wayitwaye. Ndahamusanga. Umusore yemeye Njye kumusura. Ariko njye birambabaje wa musore we. Birambabaje. Guhana. Mu muhanda nyine. Mu muhanda. Unsize urubwa, unsize urubwa. Nta soni. Icyo ni icyasha. Ku muntu umusaza nkanjye. Amasa witonde. Eka. Muzehe. Ntabivamo se. Turamuhana pe. Yego. Ahubwo turamuhanisha iki? Ah, si wowe mumane. Ni mu buke. Ceceka. Ikurete y'inzoga urayizana. Iki. Agomba kuyizana. Urayizana. Kwibeshya bibaho. Hasi mbabarira. Kugira ngo utazongera kwibeshya ndagucira akanyafu. Ikurate y'inzoga ije hano. Oho. Isi yose. Igice basi. Igice. Nanjye no kwibeshya ntabwo ari wewe n'abandi, ariko nawe rero byakubaho. Izana igice tugisome. Ikiru rwose. Muze nakundi. Nimba gusa nakosheje, ariko ntabwo igice ndacyemera. Hepfo kwa Kalisa barazicuruza, ugenda uzizane mu migina. Nta soni. Gira nzanire. Unyaruke sha, unyaruke. Undi munsi ibintu bihagazeho neza wa musore. Unyaruke. Kubera isomo. Nta soni. Kubita umuntu wese utahagera. Mbese nta soni agwa kitaraza. Reka zone zize. Reka igice bakizane nta kibazo. Ni ukuri rwose, ni ukwihangana nanjye. Kwihangana iki? Reka uwo mwana aje. Waje mwa, hehe. Yego sha, yego. Erega kariya ni agasuzuguro, tugomba kuyinywa. Buretse, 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 buretse. Nta shoni. Buretse, buretse, buretse. Ese iki gikoma cyazinywa ese? Buretse, buretse. Buretse. Ninjye basize urubwa, nta soni. Ziba. Ziba. Ndavuze ngo. Niyo abagabo bose. Ndavuze ngo. Zose urazinywa. Ntazinywa. Inzoga niyo abagabo. Sindi babeshyeye. Niko. Inzoga ni iz'abagabo muze. Ni iz'abagabo bose. Umurigo banteye mwari muhari? Ziba. Buretse. Mbese si twagutabara. Ndavuze ngo buretse. Buretse. Higama, higama. Nta soni. Reka manza. Buretse. We, ndabajijura mwese. Reka manza. Ntawe uzagera bagukubite bakugurira inzoga. Reka tunywe inzoga niyo abagabo bose. Buretse. Rata muzane urufunguzo. Buretse. Niko. Mwe muretse, mwe muretse. Izi nzoga buretse, buretse. Ninjye baharabitse. Nta soni. Ninjye baharabitse. Muceceke. Ceceke. Ninjye baharabitse. Ceceka. Sinzanjye. Buretse, buretse. Nanjye nabafata muze. Buretse, ubwo se ko zitajyamo mwa. Muzehe. Buretse. Niko muzehe. Ni muyobozi mwa. Ubwo se buretse. Shoni. Nanjye b'inshuti zabo ubwo burera. None se. Ku mana y'u Rwanda kamasha ngiyahure. Tece buretse. Ariko niko umuntu uzanye inzoga ninde hajya? Ubusiga ishyano. Iki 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 njye Murongera kuvuga, murongera kuvuga. Iki kandi uretse. Nyine. Inyangamugayo nkawe twari tuzi. Habayeho kwibeshya. Si ibyanjye. Habayeho kwibeshya. Inzoga niyo itumye wibeshya. Habayeho kwibeshya. Iki. Ugiye kundiha. Ugiye kundiha. Niko, mureke twumvikane. Ndamubeshyera. Bavuga ko Bikira Mariya yasabye kubw'umwuka wera. N'imineke ije kubw'umwuka wera. Naforanye ngiyi. Ariko mwaretse ngasomaho. Oya mureke nsomeho. Iki mureke nsomeho ma. Uragira imineke wari wizeye. Icyaka. Ije mu mwuka. Icyaka. Iyi mineke ivuye. Iyi mineke ivuye. Kwanza. Ndavuga yuko uyikoresha. Njyewe nzi kandi. Ndarengana. Muzehe kora Ndarengana. Ntabwo nayikoreye. Uretse uva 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 uva. Ntabwo bariye. Niko.